Muri abo baturage b'akagari kacu, bimeze mute? Ibihe murabona bimeze gute? Nanjye ko mundeba gutya, nta kigenza, iratwishe rwose. Ibyo kurya, buri muturage yagenewe ibyo kurya, ngo inzara irabishe. Ntabwo ibintu byakumvikana, nta muntu byagezeho. Wowe ibyo kurya byakugezeho? Wowe ibyo kurya byakugezeho? Inzara iratwishe twese, umuryango wose wari Wowe ibyo twaguhaye ngo ugeze ku baturage bimeze ute, ko numva bataka inzara kandi barabihawe? Bwana muyobozi, murakoze kumpa ijambo. Ibintu abaturage bari kuvuga ni ibinyoma. Inkunga mwaduhaye twagerageje kuyikoresha neza, twagerageje kuyitanga buri muturage wese, ndakeka nawe itagezeho. Inkunga ntiyabagezeho, njye sinzi ahantu bari kubikura. Ndabizi ni ibiryo nitwe twabyitangiye. Dore ndetse uriya urimo uravuga ngo inzara iramwishe, wowe n'umuryango wawe, wowe nta robo twaguhaye y'ubugari. Reka reka reka. Aha turashize noneho. Bwana muyobozi, aba baturage bararya cyane ntiwamenya, bagira inda mbi, ibifu byabo ntabwo bijya byuzura. Urumva, dore uyu nguyu, wewe nta kanusu k'ubugari twaguhaye. Napikiye ku dushyimbo tubiri nabonye. Bwana muyobozi, urabona ukuntu umuntu ameze yavuga ko twamuhaye inkunga? Niko. Bwana muyobozi rero, ayitanze ni indashima, ntabwo bajya bahaga. Urumva? Batariye. Yewe, udushyimbo tubiri duparika. Yampaye. Umutekano kwa twarasiwe, birumvikana byarariwe. Yampaye. Tugomba kugaruka tukareba uburyo ki ibintu bikurikiranwa neza cyane ku murongo, tukamenya aho iyo mitungo yagiye. Ubwo naho ubutaha. Yego, bwana muyobozi.